ndabaramukije kandi mbifurije kugira imibereho myiza n'ubuzima buzira umuzi. Uyu munsi turaganira ku mibereho y'abangavu batari kwiga bari mu ngo kubera ko amashuri afunze. Ese aba bangavu bitaweho bate muri ibi bihe bashobora guhuriramo n'ibishuko bitandukanye? Mu karere ka Gicumbi ngo hari uburyo bihariye bakoresha babitaho. Musenge Sorina ni umujyanama w'ubuzima mu mudugudu wa Busero, akagari ka Kabeza mu murenge wa Mutete ni mu karere ka Gicumbi. Akorana n'ikigo nderabuzima cya Musenyi, ngo rero bafite uburyo bwihariye bashyizeho bwo kugira ngo bakurikirane abangavu by'umwihariko kugira ngo babe babafasha kwirinda ibishuko bashobora kugwamo muri ibi bihe bari mu rugo, maze bizabafashe kuba basubira ku ishuri batariyandaritse batarahuye n'inda zitateganyijwe. Mudugudu wanyu mugutinza mute kugira ngo mubashe kwita ku bangavu muri iki gihe batari ku mashuri, bari kuba bakora n'ibibazo byo gutwara inda? Tubasha kubasura tukabaganiriza, tukababwira kwirinda cyane cyane gukora imibonano mpuzabitsina, mbese ibintu byo kugira ngo bitware neza. Tukabigisha ikinyabupfura, kuko umwana w'umukobwa iyo yatangiye kujya mu nzoga akajya kunywa ibisindisha, ni ngombwa twara inda iyo arimo kugenda akajya mu gakungu n'abasore. Ibyo ngibyo ni byo dukunda kubabuza, tukabagira inama. Umukobwa ni umwari. Ubu aho mu mudugudu wose ubazi? Turabazi, kuko ari umudugudu tugendamo, turi abajyanama w'ubuzima, kuko tugenda urugo ku rundi. Ahari umukobwa tuba tuhazi. Iyo dusura ababyeyi n'abana n'urubyiruko baruhari, ubwo rero tubaha inama y'uburyo bakwitwara. Erega cyane cyane tunabatoza kubaha Imana. Uyu mukobwa wubashye Imana ntabwo twari inda y'ikinyendaro. Ariko se uretse n'ibyo, n'igihe n'umubyeyi yigisha umwana ariko bikanga akararuka, muri iki gihe ntabo mufite baba mubona ko byanze ku buryo haba harabonetsemo nk'abatwara inda? Mu mudugudu wanjye rero ntabo, ndabona bayifite. Biranashoboka ko bifashisha uburyo bwabona iyi bakaringaniza urubyaro, niyo yabikora ariko ntahita asaninda. Ibyo nabyo tubaha inama nk'uwananiwe kugira ngo badatwara inda zidateganyijwe. Gusa ngo harimo ababiciye mu myanya y'intoki ku buryo batangiye no kwishyingira, ababyeyi nabo bakaba baranababuze. Uyu ni umuturage Idefonse ikora uko ishaka. Hari nk'abaharangavu bari mu rugo muri iki gihe batari ku mashuri, bamubona hakora ikibazo ko bazahura n'ibi? Ahubwo bo baragowe, kuko n'ubundi ntabwo bavuga ngo ni umwangavu, nabo bigize abagore. Ubu ubona bitwara bate? Kubera ko n'ubundi urabona imikorere ko yaba yarahindutse. Abakobwa bigaga wenda bigaga muri za isi, bamwe barashatse none kwiga byaranze, ubwo barimo kunyura izindi nzira kandi bataragira n'imyaka 18. Bamwe baragiye, hari n'ababyeyi bavuga ati abana bacu barabuze. Nagira ngo ababyeyi baba babifite mu ruhare? Oya, ntabwo warugiye mu ruhare, kuko urabona hari ibishuko byinshi. Umwana niba atiga akeneye telefoni, akeneye amafaranga yo gushyira muri telefoni, akeneye umwenda, kandi noneho niba atiga ise ntazanamugurira, kuko n'ubundi yamuguraga ari puresha yo kujya kwiga. Ubwo umwana arashakisha igishoro, avuga ati reka wenda ncuruza utuvoka, ncuruza agakaju, yahura n'umushuka akamushuka. Undi mujyanama w'ubuzima twaganiriye ni Mukarwego Dafroza, akaba akorera mu mudugudu wa Gasharu, akagari ka Agaseke mu murenge wa Mutete, akorana nawe n'ikigo nderabuzima cya Musenyi. Avuga ko ngo umwana w'umukobwa iyo yatangiye kunywa ibisindisha akaba yatangiye kujya mu gakungu, ngo ibingibi bishobora kumugusha mu mutego wo kuba yasama n'inda atiteguye.
kugira ngo babarinde ibi byose rero ngo kubegera bakabaganiriza nibwo buryo bwiza abakoresha bw’imyororokere mu ngimbi n’abangavu cyane cyane mu bangavu bo mu bagenza muke abana b’abangavu turabasura ariko na hano ku kigo twababwira ko ku kigo nderabuzima hari ushinzwe kubaha ibiganiro bijyanye n’imyororokere yabo ubwo rero tukabaha gahunda bakajya baza ariko se nk'ubu bari mu rugo batari mu mashuri ntabwo imibare y'abatwara inda yaba yariyongereye birashoboka ariko turanabasura ubu ntabwo ari cyane tuvuge wenda urugero nko mu mudugudu wawe aho Mukandasumbwa Christine ni umuyobozi w'umudugudu wa Kinyinya akagari ka Karambo n'umurenge wa Nyamiyaga mu karere ka Gicumbi avuga yuko hari ingamba zihariye zashyizweho zigamije gufasha urubyiruko zigamije kurwigisha kugira ngo be kujya batinda mu dusantere cyane cyane ko ariho habera ako gakungu gashobora no kubaviramo bya bishuko abangavu batari ku mashuri Hari ibyo mwabonye cyangwa se ko tubona. Nk'abajyanama b'ubuzima shefu b'imidugudu nyobozi y'umudugudu cyangwa se n'inshuti z'umuryango bakagenda bakangurira aho abana bagomba kuguma mu rugo n'ababyeyi bakabibigisha iyi gahunda niba koko ikurikizwa njye ndumva hari benshi zafasha mu rubyiruko cyane cyane abangavu kugira ngo babashe kwirinda maze mu gihe amashuri azaba yatangiye bazabashe gusubira ku ishuri batarahuye n'ibibazo batarahuye n'imitego itandukanye batarahuye n'inda zitateguwe hanyuma se aho iwanyu ho abangavu bafashwe bate nawe ushobora kuduha amakuru yawe igitekerezo cyawe gishobora gufasha benshi wibuke kandi kuba wasangiza iyi video n'abandi kugira ngo amakuru abagereho byihuse murakoze